turishimye ariko mbere na mbere iyi match twakinnye ni returu mbere twarakinnye none mwaje kutwishyura ariko match iyo zibaye wa gicuti burya ni nkaho haba hari aho byavuye kuko umukobwa agira umuranga akashyingirwa kera byabagaho ariko muhizi nahaguruke Teofira ahaguruke na Nyabyenda ahaguruke mwese mubashe nabo barabuze ntawe uhari ubwo nawe nawe yabuze aba bagabo mureba iyi match kuba tukinye umukino wa mbere tukatunishyuwe aba niho byaturutseho nabo turabana mu buzima bwa buri munsi Kigali ariko bari bavuye mu myitozo basanga nda ahantu bavuye mu myitozo ntabwo ese mugira ikipe barambwambwira hari ese buri irahari koko urumva batira hari ko mfite ikipe mwatsindwa ni umubare w'ibitego twagena bati wahafite turakomeye ariko nyuma nibwo byapanzwe birategurwa birangije baravuga ngo iyo tugiye gukina n'ikipe bwa mbere rimwe na rimwe ntabwo ziza kutwishyura ati mwebwe mufite ubushobozi bwo kuza ndababwira nturetse naha mu Rwanda no hanze twajyayo niko nabashubije ubwo ukuntu byagenze ubwo niko match twabiteguye biraba Inyange Sport iza I Kigali turakina turanganya muratwakira turanishima none n'uyu munsi wagezweho muza kutwishyura turemera mwadutsinze wenda ariko muri make twari twakinye umukino mwiza nibyabaye byabaye burya nta ngaruka nta kintu kitagira igitambo ushobora no kuba n'insinzwe ifite impamvu y'igitambo urumva nta ntambara ibura kajurite oya si ntambara ariko gukina muri icyenda byawe byabaye ahubwo ikintu nifuza kubwira abadusuye navuga nti wa mugore kugira tumenye ko ubucuti ari ubucuti nagira ngo nifuze no ku kwezi kwa cyenda mwahitamo ko twakina match arero turu nabwo niba babinyemerera mubinyemerera mubwire ubwo rero wumva muzansubiza muzadusubiza gusa turabyishimiye kwa mwaje kutwishyura bose mwagize neza kandi no gutaha nabwo turagira mu Rwanda n'amahoro murakoze arakoze François amashyi